Surprise! Ariko madamu. Iki se? Ko muri mu ncucubikanya nk'ikihebe cyo muri Afghanistan cyangwa muri Central Africa, murambaza iki? Ubundi baravuga ngo icyo imbwa yanze umanika aho ireba. Ugize ngo Imbwa se ninde? Umugabo wariye ibyo by'umwana agasohoka nirukanka n'amasafuriya. Ariko urumva uvugaga ibintu bimaze gufata mugani wa muhanzi. Amaze gute se? Ngo rumeze gute aho umugore afata umugabo wamurongoye akamwita imbwa, n'umwana agafata se wamubyaye akamwita imbwa? Ugize ngo Nakwita imbwa se? None se nkwita ihene, nkwita inkoko cyangwa nkwita ingurube? Jesu, ingurube, unyita icyo ushaka. Ubundi baravuga ngo intare ishaje igata ikeba, cyangwa nari umugabo n'ijya ihabwa intebe. Wowe witwa ngo urenze abagabo muri uru rugo, utabashije kuzuza inshingano zawe ushinzwe, nta cyo umaze, ntawe uba utaniye n'agaponya cyangwa ingurube. Ariko se madamu. Ni iki se? Tukiri mu kwa bucyo yasebaga ifiriti n'inyama mu mibyizi. Ugize ngo Ubu se ndabiheruka? Haka abagabo baragwira aho kugira ngo nzabe umugabo umeze nkawe, byatwazapfa ndimazi njyewe mwene gasumari amubwira ifiriti n'inyama, wabonye ibijumba byokeje cyangwa imyumbati. Wambwa we. Napfushije uhagaze koko, ahubwo ni hafi mukanyamwirirwa imyuka nk'amapine. Ariko imboga mbi ntiziva mu isafuriya koko. Imboga se n'indi safuriya ni? Ni akagabo mbona imbere yanjye kihese bumarimari nk'umuheto wa Musinga. Niko urabona ubu buzima tuzabuvamo kugeza ubwo Yesu aje? Abapolisi babivuze ukuri, bazaza ntazatinda nkuko yabisezeranye natwe, azaza ntazatinda, nawe uzagenda uvugigabonana n'aka kagabo. Ugize ngo Nakigagurana ikisha Imana yasezeranyije Abanyisirayeli kuzawukura mu gihugu cya Egiputa, bamwe banze kubyemera, nawe nababura ab'i Sodomu na Gomora kwihana banga kubyumva. Nyamara Imana ntabwo ari ifiteho umugambi mubi, ahubwo Imana imigambi yayo ni myinshi ku bagaragu bayo. Nanjye mfite indi mipango. Imipangu se ni iyihe? Ngo ni iyihe? Ndayifite. Ubu tuyikorere. Cyane rwose. Tuyikore. Dundu dundu dundu, itangazo ryo kubika. Umuryango wa Nyashya na Gaju uramenya inshuti n'abavandimwe, baba ari abari imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo, ku mwana wabo w'umuhererezi yitabye Imana mu ijoro ryakeye. Ugize ngo Umuhango wo kumushyingura uraba saa 8 z'amanywa, mwihutire gutabara. Ibi ni iki? Gasho we! Niko we kuruza nkutira n'abazimu bigenze? Ngo abazimu? Ubwo uzi ibibaye? Habaye iki se ku buryo ahuruza kuri urwo rwego? C'est vrai, c'est la table, umwana wa Nyashya na Gaju yarapfuye. Ugize ngo Ngo iki? Ayo makuru si uyakwiye kandi? Ngo nyakuye he? Numvise itangazo no kuri radiyo. Ahubwo nta n'uwinyabije kuri toilette. Ndabizi igisazi kijya gitesha abantu itabara. Tujye kumutabara. We, ninde wapfuye? Mana nyagasani, twagakwiye kuba twagezeyo kare. Ahubwo se turagenda imbokoboko? Imbokoboko, fata agapfunyika apfunyika tugenda ahubwo. Gira vuba tudasanga n'uwa kabiri apfuye nyabusa. Banguka. Se gira ntajya mushaka. Banguka, mbega umugabo ugize ibyago! Sha, umugabo arambabaje mana we. Uyu mugabo. Ngarapfuye. Nindese? Umwana wa Nyashya. Apfuye utasa kandi? Umubyara byaramvunnye, bantereye inda mu kabari. Mama, wagutereye inda mu kabari? Bayintereye mu kabari nyine. None se ko uyu mugabo wanjye nta kintu amaze mu buriri? It was at this moment he knew. Kandi murakumena iyo kasike wa giporoporo. Ugize ngo Turabisubiraho nyuma y'ikiriyo. Surprise! Papa, ushyize igabuye hasi, ndabona waje gutabara wahageze. Rwose nimwihangane, Imana yamukunze kubarusha, nimwihangane rwose. Rwose mwihangane, mwihangane kandi mukomere. Rwose murakoze kandi mwakoze kuza. Bakoze iki se? Aho tuzaniye n'agapfunyika, inzara yari igiye kudutsinda. Gatsindwe. Apostle, we hear of this. Nawe ugiye mu mubare wabo nza kunyuka nyuma y'ikiriyo. Cyakoze iyo bateye ibuye mu mbwa yimotse niyo riba rifashe. Ugize ngo Ubundi se ujya uduhahira? None se nimba nembwa ukaba uri umugore wanjye, ubwo wowe uri iki? Mo sọ fún yẹ, mo sọ fún yẹ. Rwose mwihangane ku byabaye. Twihangane, sirariba ntasohogera agatubabwira iki? Byuze mwari kuzana agafuka k'umuceri cyangwa akawunga, ibyo byari bihagije. Ubwo bwenge se birabufite, ko byaje bihurura nk'ibije kurya ukarisitiya cyangwa gufata sosoma? OK, ntaribi, ubutaha nimupfusha undi tuzabizana. Bakawunga, ahubwo tuzabagerekeraho n'ibiro 3 by'urusenda, uzapfusha umuntu umwe murebe. Tuzaba twabaye akabenzi se wanjije. OK, ibyo ngibyo tubyihore. Ubu ngubu nidupfusha undi tuzabatumira, ariko mbere yuko dusezerera uyu nguyu tugiye kubanza dufate iminota 3 tumurire kugira ngo aze kubona ijuru. What? Uburije umwana kujya mu ijuru kuko wanze kure, ntabwo cyangwa uduce wa muneke. What? Abasigaye mwese muhaguruke, mudufate isanduku tugende umwana tugiye kumushyingura. Muhaguruke, muhaguruke, bwakeye, mwinjire mufate isanduku, mwinjire. Nahaguruka, nahaguruka, ufate isanduku. Wowe mama w'abana n'ubwo myanga, muzane gake gake, muzane gake gake, muzane gake gake. Jya imbere wowe, uraba ufite umusaraba. Musore, gake gake, gake gake, musore, gake gake, musore, gake gake. Sawa, babiri imbere n'abandi babiri inyuma. Musore, gake gake, babiri imbere n'abandi babiri inyuma. Yego, mwitonze, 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 hatagira umutura hasi. Mana, hatagira, mana, mwitonze, mwitonze, ku rutugu, muce ku ntugu, mutware gake gake, babiri imbere n'abandi babiri inyuma. Yego. Ndamuzi, arabimenye. Nigira umutima, negera urugingo, iramujyanye nazaga. Ugize ngo Negera urugingo, iramujyanye. Ntabwo izamugarura. Negera urugingo, iramujyanye nazaga. Ntamugira yego, ntamugira, reka, nta rukingo. Yewe, ntamugira. Iramujyanye. Ayiwa, kurya ya Yorodani bariyo bararirimba koze mutajya. Tujya. Ugize ngo Wahe kudushyingurira umwana? Twananiwe, araremereye. Mwamushyingura n'ibiti bibari. Ntaho tujya. Ngo ntaho mujya. What? Batangiye kuntura hasi, mwakayitasi mwe mutarangiza kuririmba. Umwana wanjye aravuze. Uriya ni umudayimoni. Mugiye munaya. Wishyingureho gatsindwa. What? Gashwingi. Nyagu kukuroka. Nzamwishingurira. Action. Jesu, unyite icyo ushaka. Action. Ubundi baravuga ngo intare ishaje igatike. Agigagurana ikisha Imana yasizanyije Abanyesirayeli kuzakura mu gihugu cy'ise Mana. Action. Ngo nyakuye he? Numvise itangazo hano kuri radiyo, ahubwo nta n'uwinyabije kuri toilette, hari igihe igisazi cye Igisazi cye kibi. Umukino mani.